Genda mu Aturaxira mujye mu bari buciriritse ubambwira akamaro. Muri sentara akabari gaciritse ni wakwigurira n'icupa. Wari wahambona se? Wari wahambona. Nakaye kabari se ujyamo. Umwaka wa tujye mu kabari ngo zigure zose. Ngo dora kabari ujyamo. Urambona mo? None nakubonye mari kabi. None ubu none bazanye amaso zibora. Kiri kugura ngahe? Gitabazi saru giye kwirukana amapusi. Gitabazi ko ari nyama yirukana injangwe zabaye nyinshi muri quartier. Ari ibone kamaro ko ari maratukura. Samara yarabyaye yitwa Papa Brandon. Gambayeho neza mani. Akabona ko none rita kimusa kabisa. Ingizi. Gabo subject. Iyi kimusa kabisa. Mbere kamaro yagaragaraga nk'icyatsi kibisi. Kamaro asigaye agenda bamamagara ngo yitwa Kiriko. Ndasanga bamuje. Ntabwo sana Kiriko mani. Asa muri kubyakana kandi abantu babivuga. Oya Kiriko asa na Kamaro. Uravuga abantu bose barabivuga. Ariko ibaze nka kiriya gipeti sibyo? Kireshya kuri kiriya gipeti. Genda na gisumba. Ingofero hano wayimeshe. Ingofero yagira fuze. Ingofero yagira fuze bro. Kamara afite umugore nta kintu ajya kuba ko amafaranga. Asigaye ko abuze ibintu yenze. Nakambari kidafuze. Reba ari gushaka aracyahiga. Kamaro asigaye ari umupapa man. Asigaye byahoze. Sibiju. Banza abo yitwa Papa Brandon. Ubu ntabwo mwakwicara. We nani n'ukubeshyera umwana. Ahubwo bakubeshyera. Yari umwana yabyaye mu kadasomwa uyu nguyu bajya bamuvurira ngo yitwa nde? Inde. Uyu JP nuze uyu JP. Yo muvumba bayoga niyo muvuga. Oya hari umwana ngo yo muvumba bayoga niyo muvuga. Oya yo tuvumba bayoga niyo tuvuga. Tubumbira ku mwana wawe. Neza tuvumbira Kamaro yahombeje umusore yasuye muri Amerika. Wese tazo nise. Ejo ntabwo yaguze vira hano Norvege ya danje. Ngo iki? Yaguze vira ya danje. Ngafite amafaranga. Ngo iki? Tazo yarakoze. Oya wirwa yagura amahene. Reba umunsi wa kera. Juga. We juga. Ya gift ya Kamaro. Isi birebe yikore. Irisibuye. Iri nibuye nambaye simuze abantu bari hano babivuga. Iri ni gift. Ngira bigura mu masoko bitaguduye. Wazabaye ambassadeur y'iryo soko hano Nyamirambo ukareba ko tuzagurisha. Iba bigura mu masoko bitaguduye. Irisibuye. Irisibuye. Ini gezeri mani. Iri ni ibati. Ukuntu ryacuye, reba ukuntu ryacuye ni ibati. Biterwa n'imyaka. Umusaza irabura gusa umukundo. Umusaza ko agira iminkanyari 122. Ntabwo kera ba yari umusore. Ntabwo kera ba yari umusore. Tayizo yataje ate? Tayizo yagiye neza. Barateranya. Duteranya iki? Tayizo niko yarafite amafaranga, afite mama wo muri Amerika, afite umugore wo muri Amerika Dada Korosi, bafite n'abana bakuru. Yo ntaga sekwe ubwire mwana mbabara ntuzojye kuvuga Dada Korosi mu biri bintu. Ndagusana. Ubwari bwaragukanye. Oya ntuzojye kuvuga muri bintu pe. Dada n'umukirekazi, vuga ngo umukirekazi se n'ijana ramba. Umukirekazi wiki. Nazamure neza beat ni barabana kutajyashya kuri kamera. Akaba ari twitutunga amakamera cyane giciyemo. Wasanga leta ni wazanye kibuno naga ari we oya ugiye ngwino hano mushyiraho muzigumishaho kugeza tuvuga ujyana hatani wazanye ninde wao ndu wageze mu nyamakuru kera ukamushingira agacano wakoreye content kugira ngo muzamure izo sigaba ahubwo tukubazeho umugore wagiye igitabazi izo sigaba he amaze kumuha igitabazi amaze kwirukana ikusi ngaje kubona ngo banangure ifoto ngo ndi Mongolia umuhungu w'igikoni mwaravuga so mwakoze cyane muzere tutanye muri tubagaburire mwakoze cyane nta biryo byaje wewe nutugaburira ufate video mureka tubagaburire no mugiye gucyokezo nta cyokezo kiri he muze cyo gucyokezo muze mureka gucyokezo muze babarira muze gucyokezo muze ziri ihene ntabwo wayihunika nk'umwumbati yegeye kubokereza ubutumwa nta hene mare cyo mwiri itararisha ngo bikunde ngo byihorere kandi nta gisambu kiri hano sasa ko mutariye kukuro kamera